Hello, hello, my people. Nkuko mubibona hejuru tugiye kudawunlodinga cyitwa Adobe Photoshop CC. Iyi tutorial tugiye kwibanda kuri Photoshop, uburyo wayikoreshwa, ama design, kuri ama graphic. Turazabona nko kuri iyo link ya mbere ni Adobe Photoshop, ujyaho ukayidawunlodinga, watagura link download for Windows ukayidawunlodinga. Then ngiye kwereka ubundi buryo wa downloadinga sample uzi gukoresha ukora graphic design, searching nka plate, amasahane, wenda wa searching nka baga, tukoresha plate, dukoresha na baga, nano kwa kuzana baga zitandukanye kwa wayikoresha. Iyo ni Photoshop yanjye ndayopeninze kwa nje nanje kwiko install. Aho ni new, ushaka gukora new file, ushatse wanajyana hejuru tugiye gukoresha new file now. Then Photoshop yawe ifungutse, uzari ugadingaho pixels, then ukamakinga sure ko width yawe ingana nka 5000, height nayo ingana nka 5000, orientation ugacekinga ko iri kuri first, then ugakora create. Itaza background y'umweru squared ko byose ni 5500, izo ni tuzo ziri gukoreshe. Hanyuma text for example mode inze nkaho ngaho iti kureka kuri text, iyo ni example ya hello world. Izo ni tuzo nazo zo hejuru, ama plugins, windows, byose ni ama tuzo ziri gukoreshe, property n'ibindi. Layers niho turebera layers y'ibintu twakoze cyangwa se ibintu turi gushyira kuri desktop. Nga background ubona ko iyo ni background, iyo turi kubona muri desktop iyo ni background, funze iriya ngufuri ubona ko no wabasha kuba wazimya, ntizimije kuri kariya kajisho muri kubona, muhita mubona ko bihinduka. Izo ni gradients, patterns, swatches. Aho ni basics, tugiye kwibanda kuri blue, tugakoresha background ya blue ya gradients. For example nganze nko kuri, muhita mubona ko kara ihita ihinduka. Shake kala background ziyo ndi bukoreshe. Zuma gradients ziyo ndi buze gukoresha. Nkoresha iyo, ndabona kana kari ko sawa. Ndaza ngandi light click nge kuri merge, kubihuza byose, merge down ihita yihuza na ya background. Ubu ntabwo background yacu umweru yagaruka, twaje kubihuza byabaye bimwe. Yeneze kuri folder yanjye za sample na downloadinze zadinge, mbona ko dufite baga, dufite plates, na mbanze plates yanjye, isahani mundi buryo nshaka kwereka. Ubona ko nadinze indi nari nabanza kwemeza iriya V iri hejuru cyangwa iriya OK iri hejuru muri Photoshop, ntabwo nari mfite uburyo bwo kuba nakwadinga indi sample. Banza ngakora OK, nkaza nkadinga indi sample yacu turi gukoresha baga, nayo nkayemeza nkayikora V nkayiverifayinga. Ubona ko aribwo bikunda. Nze nadinga n'indi tuvuze gukenera za chips, nazo nzishyireho, nshyire n'ama chips nayo nayiverifayinge. Nkuko mubibona nkanzeho, ntabwo muri kutamenya ngo se dusekitinze ikihe kintu, dusekitinze yewe sample. Ndakandaho nyihodinga nyitware kubona ko gutya ntabwo uri kugaragara biri kiyari. Ndi buryo uraza ugacekinga kariya ya tuzi yo hejuru, ndi ubona ko ifunze nta kintu wamenya kuri gukanda, ariko uyicekinze itiguheza ku buryo umenya ngo se uri gukanda iye tuzi se niye waselectinze ushaka guhindura. So ndashaka ko izino chips zijya inyuma y'irasahani, ndagenda manura n'ubundi mu kubona kuri layers, ndagenda manura ubona ko za chips zimaje kujya inyuma zari ziri imbere. Nenye ifunga mbona ko ya chips ntabwo tugiye kuruta tuyihera, tugiye kwanza duhere kuri baga na plates n'isahani yacu. Ibyo tugiye guheraho tukanza tukabikora. Ndayagura ngire nini kugeze kubigaragara, shyira center,
nandekuye abaga yanjye nanyize mana ko ari nini cyane nandende ndayigabanyaho gakeya tanzu shatse bakanda control na nati na alfabeti ita izana crop kawa cropping aho kawa igabanya kugira ko resizing kugira no cyangwa nini nabibona ko harabara kubura ibintu byinshi bitandukanye nka mashadow ndazana dingo background shadows nanda right click nkaza kuri blending option mwana ko hari option zitandukanye na select in the bugger tere mwana ko dufitemo texture stroke n'ibindi ndazangande kuri drop shadow musume mwana ko isizana shadow inyuma tene iyi ni opacity cyangwa se opacity nyine uburyo kiri bugaragaremo ni size yani distance y'uburyo shadow iri buze kuyimanutsemo uburyo nyine ndashaka kwa shadow igaragara nkaho iyi bagage iteretse ku isahani kiri kuri 30 pixel yani opacity nyigabanye nshyire kuri 50 noneho ndushije kubona kongeza distance nshyire kuri 35 mana ko birahagije urabona ko bisa nkaho baganye iteretse kuri ya sahani yacu gusa urabona ko iyo hasi ntabwo turi kumenya ngo isi iyo ntisahani ntikizeru nayo turayihereza shadow kugira ngo igaragare nk'isahani iteretse ku meza naho nibyandi bisanzwe ndaza kuri blending njye kuri drop shadow deni distance yayo nyongeye nshyire ku ijana nabona ko bigaragaye neza nimeze ok ninkande ku ruhande mukareba ibishusho yambe twe dufite n'ishusho dufite bwa kabiri biratandukanye nabona ko bano biri attractive nze mfungure ya za chips zanjye nabona ko nina zifunze nyine zihe zihari ariko nazi zimije nyine kugira zitagaragara kugira tubashe ku editing zikandaho nazo naorganiza aho nshaka ko ziri buze kujya ndashaka ko zijya inyuma n'ubundi nk'uko nayiberetse nande light click nabanze kuri blading options funguke nabongeye kwadengaho drop shadow nshyiraho agashado inyuma ubona ko dushyizeho shadow byaba bigaragara nabi dongeraho agasize kugira bise nk'aho biba blurry bise nk'aho bizaho nyine focus cyangwa se ibiyeziyezi ngenze kuri opacity maze ngabanye distance opacity ngire 50 ngabanye distance urabona ko bigaragaye fresh byose bije kuri 50 noneho ndashaka ko iyo sahani iyo baga n'izo chips tubihuze bikaba rea imwe bikaba rea imwe ndaza none nzamuke hariya kuri rea nuko muri kubibona hariya ndi gukanda nzamuke selecting rea ya mbere ubona ko nkanze rea tikingaza kuri major layers ntabwo byahura ko ntabwo twahuze layers ntabwo byakunda gusa ko uhuza layers niyo hasi nze nkanda kuri ya kabiri nakanze control naho ndinze control holding control yawe nkwiri kure control igumeho uwo manuke uzu selecting dushaka guhuza byose sin selecting na za chips nkande right click unaona ko merge ijeho nkanda merge eti bihuza byose abana ko bise bihura ninzi imyari amabona ko byose hano biri kujyana byose nabihujije byabaye one layer then mbyo organize mbishyire ha bishyire center mbishyire hagati na hagati mara ko ifite ishusho nziza mbishyire hagati na hagati then nande kuri text tools molding and dragging nandike mo text yanjye tsibe zo text zitazizamo abari default za LLM LLM default text nandikemo izina ry'ikintu ushaka gukora nandike baga promo promotion nyine ni holding nze kuri paragraph zani paragraph hari uburyo hari utabufite ya paragraph and then waza muri windows kugira igihe activate ushaka kubita wende kuri wetari kugaragara uzi kandi direct tiba active
ya paragraph zaho nyine tiba activation muri windows ari n'ibindi yabifunze denze kuri ya select tools selecting so we are selecting the background selecting a bugger promo denze kuri size and size not yongereza kwandize size yacu ngize nko kuri 80 then nimeze none ko yamagambo yacu ya bugger promo nshakira ibiryo hagati ya na hagati n'ibyose bijye center kugira biri center nkuko ya foto ya bugger na chips piece and biri center nyine ugomba kumekinga show byose ko biri organized none ko team iri ya anga ni channel path tajana mbibereka urazuka kanda right click tujye kuri nawe ni bisanzwe tujya kuri blending option kutoshira kwadinga stroke na drop shadow inyuma yari amagambo ya bugger promo tuza kuri stroke actually stroke itiza kubera ko asazamo kare ari default bitewe n'ibyo mba ndi gukora usohotsemo waza ugaselectinga kare yose ushatse nkuko mubibona kuri ako ga plus gahari ukaza ugaselectinga kare yose ushaka ko biza kuba bifitinze nyine bimeza kuba biri matched ni kare ari default n'isanzwe nkoresha ndabona wenda ye bijyanye zino na dingo drop shadow abakosha kare yose ushatse bitewe na product ushaka kwamamaza opacity ndayongera distance ni yemenye na distance nzamura manura ndeba se iza turi kuma ni iyihe kiriho 80 pixel uni size nkuko mubibona hariya kuri text kuntu iri guhinduka adashyiraho ijana pixel noneho nuko bigaragaye neza nanze ok tenze kuri text ndashaka kwerekana ko ndashyiraho plus kwanze shift ukajya ahantu hejuru yawe hariho minus na plus ukanda shift ukatiwa kanda itazaho plus ya plus yanjye nadinze nyizane nkuko mubona uburyo buri kugorana ariko uje ugakanda ku ruhande noneho ugakanda ya text yawe ukayiorganiza aho ushaka turitereka nka hariyo ntabwo urakandikana ushobora kwerekana ko ari bugger plus chips ndaza n'ubundi muri folder zanjye ndaza muri folder nadingeho bana yayo na banana downloadinze wenda kuba wakwadinga ibiciro wakwadinga ibintu bitandukanye ni grandisha ngiye nini kuko tugiye kwandikamo text tugiye kwandikamo text yacu tuyadinge nkuko muri kubona rolem niyo default text it is nandikemo chips nze kuri paragraph nongere size yayo nzamureje kugira ngo text se kugaragara mu gihe ndi kuri mu gihe ndi kongeza ubunini bwayo kuko nabanje kongeza nka kuriya nyigiye ubugari bitewe n'uburyo crop yayo nyinyagure nshobora kongera size ya text ikabura ntituyibone niyo mpamvu nayo mbigenje kuri tenze nshyireho kuri aba magambo araza kuba aryamye ahengamye then ukoresheje nuza yawe arrows zo kuri mashini yawe ukajya uyitwara uyorganiza aho ushaka ijya izo ni arrows ndi gukoresha nta kindi ni arrows abona bitari gukunda ugaselectinga mbese ukagenda ujyana bitewe n'aho ushaka ikintu kigiye gukurikiraho ngiye guhuza zino text ino text ni ibano ngiye guhuza ino text ni ibano ndakanda kuri text nkande no kuri ban then nkande right click nkuko nabibabwiye nze kuri image layers kuko iyo nkanda ni chips gusa ntabwo image layer iri kuba iri active muri iyo ngabanya ya bana yanjye no kubyose biri kujyana biri kumwe biri kugaragara neza ni decore ahantu ushaka ko ni decora nemeze kuko turi kubibona chips yacyari nini cyane kandi ndashaka ko wenda ibiri noya gato ngabanyeho nayo nemeze
ubona ko ubona byose bimacinze. Nabura utuntu tu design dukeya, ndaza kuri text design ngiye kwereka turi simple molding and dragging. Iyo ndangeze aho hatazamo lorem text ni default, ubona ko size yayo ni nini. Ndaza kuri lorem ngabanye size nshyira kuri 30 pt na 30 wenda 30 na rimwe gutyo kiriho 30, then nsibe za lorem text ndenda selectinga za lorem text nzisibe yene nzikuraho kusa ino nzira ya kugora indi nzira kandi kwereka ujuga kanda control a ukayisiba kanda control a kuburi muri text control a selecting all selecting ibintu byose then ugasiba nako byose bihita bivamo n'umwe shutudom dot nyine n'umwe shutudom tudom tudom nako bitukunyanya tuza dukurikirana nemezera kuri verify paragraph nyimba nyibitse nge kuri select tools urimo nako nubona najyana no sentrate kano ka design maje gukora maana aho hasi dufite ibyo bitandukanye nk'iyo ha plus no gukora copy ya layer nirure nshyireho ite ikora copy then molding nirure maana ko bise byi doubling mse nkora copy byihuse yayo kujya nagashyira no sandi nshaka nandi ku ruhande maana ko ka design gatangiye kuba keza ibyo wakora graphic byoroshye ni ubu ngubu. Ikindi kintu kibura urabura text wenda location contact info ukaba byadinga hose abantu bakubonayo bagukurayo. Ngiye kwereka nka example nkanda background nkayi selecting akora ngiye gushyiraho text then nkadenga text yanjye nanda ndahera kuri contact contact wakoresha contact wakoresha ubundi buryo bwo ariko bwose wabanza contact hari n'igihe wabanza na location byose byakunda cyangwa ugashyiraho na social media ukoresha nadinge contact niko mubibona utudomo tubiri nahindi gushaka n'utwo ngutwo niko nahindi kuburamo namenya hantu twari turi kandi shift udushyiraho then nkandi ntanzemo hasi yaho nandike number nshake plus nandike number nkuko nababwiye kandi shift ukajya kuri bingana kuri key iriho equals cyangwa se bingana etazaho plus nandike number nandi enter geo location maana ko ndahaguye nyine magize hanini kugira ngo mbashe kuba nakongeramo ibindi bintu ndahaguye magira hanini kugira nongeremo indi text kibanza Kigali Rwanda ibintu nk'ibyo ni example wenda nawe ushobora gushyiramo ibyo bitewe naho business yawe ukorera selecting za text zanjye zose nze muri paragraph nangiye nshyira nko kuri 40 pt verify engagement rero mubona ko biratambitse rero ugashaka ahantu uri bubishyire hanyaho ngenda abona wenda se ku ruhande hagati ugashaka nyine uri wishyire za info zawe contact zawe wakubona n'ibyo cya social media zawe then ndaza kuri Kigali nze kuri nshake area sample nyine ni nka mu guhindura text uburyo yaba yanditsemo
renda igabanya nshyire kuri 33 pt nzene kuri ya number nanda selectinga number kare na number niyo nshaka guhindura nshaka ngo bibe bitandukanye nzene kuri number nayo selectinga number nzenga nde kuri area sample nanze nshye kuri 33 pt nemeze verifying hejuru ten ngenda abona hantu heza wenda bya bijyanye bitewe ni graphic nakoze ari hagati ari center nem nereke mbishyire center dan nkuko muri kubibona iyi ni graphic yacu yo kwamamaza ko ducuruza baga tugatanga na chips yari promo za free bibutse gukora like share comment na subscribe kugira ubashe gukurikirana zindi tutorials zikurikira. Deni zenkureho kuri kuryama kwabyo ndabona nabonaga bijagaraye. Okay, nkuko mibona iri done ndayirangije agaragara neza dukoresheje sample agenda tuyateranya samples idea kandi bikaza bisa neza bikeye ushaka gusavinguza kuri file hejuru hari save savers save a copy hari export ushaka gusaving ifoto yawe neza uza kuri export ukaza kuri export as ategereza iminota ingahe ko usibye ko mashini yanjye irimo ibintu byinshi ari yo mpamvu biri kugenda gutya tegereza iyo gifunguka iyi window urabona ko dufite jpg n'undi savinga nka jpg hari quality bitewe na karite yawe ushaka kugaragaramo karite yawe urayongera aina copyright content info kazi kongera ukayigira ukayiyongera ukayimariramo ukayishyira kuri 7 high ukaza kuri copyright and contact info ku buryo nta wundi muntu wagushishura